Ntore jambo msaza. Makuru ni meza. Maze neza. Sava. Nansubiye aha ngaha niho nibera niho nkorera. Bari barambwiye ngo naha ngaha amafaranga usigaye uyarira wicecekeye. Ibyo byose mbona ariko mbona hano ahantu ni mu rugo. Ku itariki 19 z'ukwezi kwa 2025 wavuze ko iyo ubimenya uba warashatse kare. Yego. Wabivuze ibyo bintu. Uratangiye. Wabivuze. Kuki wavuze ibyo bintu? Nasanze mu rugo abe ibintu byiza cyane nk'uko nawe wabibonye mu minsi ishize nawe watekerenge mu cyacu ngira ngo nawe wakubaza ikibazo wahita usubiza nk'uko nanjye nasubije icyo gihe kuburya kuba urahura umusiribateri no kuba wubatse hari itandukanye niyo mpamvu navuze ngo iyo nza kwimenya babyarabaye gutyo mbere urayinyebo ndahangana nabonye ari mu rugo uramutse umpaye ji y'inyange byaba ari sawa aya ishyushye kubera ko burya ibintu bikonje ku bantu baririmba bibatari sawa cyane ubwo ni somo riratambutse hanyuma kuri eshanu z'ukwa munani 2023 hari icyo kidasaba cyakubayeho eshanu z'ukwa munani 2023 ibintu mba ntakibyibuka kuko bashize imyaka myinshi nyine byibuka eshanu z'ukwa munani 2023 ni ikintu cyakubayeho kidasanzwe byibuze amasaha 3:28 Musa mba nakibyibuka ashize imyaka myinshi ubwo ntago nkibyibuka ibya 2013 pe icyo gihe warafunzwe harya ubwo mba impamvu ntabyibuka ubwo ngubwo nuko ntigeze mbitindaho cyane ariko warafunzwe icyo gihe yeye amasaha atari menshi ariko nanone atari make azira gito ni amaherere kubera ko ni Petit Frere wari nari namuguriye agatelefone kuri ra soko ry'umukara hari ku iposita namuguriye agatelefone icyo gihe k'2008 niba atari 2007 urumva nta nubwo nkibyibuka neza ariko ni hagati aho ngaho hanyuma ako gatelefone nkamuguriye ndakamuha hanyuma nyuma yaho sinzi ukuntu byagenze kuko baje kumuhamagara baza kumureba mu rugo baramutwara bavuga ko ku gatelefone kibwe kandi kibwana na iPad n'ibindi bikoresho hanyuma Petit Frere avuga ko arijye wakamuguriye hanyuma baramamagara abamamagaye mbasanga bamamagariye mbasobanurira uko byagenze kigenda byibuka ari kuwa gatanu ndataha basigara bambwira ngo Petit Frere bagiye gukomeza kumubaza nyuma birangira bamufunze nyibwo ari kuwa gatandatu ku cyumweru kuwa mbere ngira ngo njyeyo iyo nanjye bahita bamfata bamaranye amasaha nkangaya nk'arindwi da ndi gusobanura uko byagenze hanyuma ariko icyo gihe nari mfite hari ahantu nari mfite akaraka nari naratsindiye agasoko nagombaga kujya kuririmbayo hari akarere nari narakoreye indirimbo twagombaga no kugataha kwanze nyicishije n'inyota ku bibazo bibiri byogeye ku bibazo bibiri urumva nsubije muri biriya bintu nyibutsa ko abantu bamfunze kandi ibintu by'amaherere abafite ni nk'abantu bashakaga amafaranga kuko urebye ubwo nari mfite agasoko nari natsindiye icyo gihe k'amafaranga atari menshi ariko atari na makeya hanyuma ubwo kugira ngo bande kuri nyine uwo mugabo yavuze ko mu byibwe hari harimo na iPad yari yaguze 400,000 hanyuma ndavuga nti ibyo bintu kamaze nkwishyura iyo iPad yawe uri kurekarama hanyuma banze njye kwikorera akazi ibindi tuzabikurikira nyuma ndamwishyura hanyuma ntangiye kubikurikira mbona bizanteza stress nimbuze kwishakira amafaranga ndanabyihora ubwo ni uko byanarangiraga udufaranga twanjye 400,000 yadukenyereho na 50,000 ndabyihorera izina rinini mu muziki mu Rwanda abantu bakibuza ati kuki Tuyisenge akora indirimbo zisanzwe zivuga kuri leta gusa kuki adatera imitoma abakobwa ngira ngo ibyo ngibyo icya mbere si ugutinya isoko kubera ko indirimbo njya nzikora ndetse rimwe na rimwe hari neza njya nkora n'abandi bahanzi bagaheraho hari indirimbo nakoze yitwa igikundiro n'uburanga naririmbiye madamu w'igikundiro n'uburanga iyo ndirimbo nayikoze muri 2014 hanyuma nibwo natangiye kwivuga mu itangazamakuru ndetse uri no mu bantu banditseho iyo nkuru bwa mbere
nyuma yaho gato naje kubona abantu bagiye kuko naguhaye texte nibona nabyibuka incamake byari bikubiye mu ndirimbo nyuma yaho gato abantu batangira ku ya ndirimbo bayiheraho bari bandikana nk'abanze nk'abatatu ariko navuga ni byiza buriya bigaragaje ko niyi industry ndamutse nyinjiyemo nayikora kandi nkayikora neza hanyuma nyuma yaho ntegura izindi ndirimbo zitandukanye zirimo n'iz'ubukwe ku buryo nk'ubu mfite album Arone nitunga ariko ntunganiriza indirimbo z'ubukwe hanyuma nyuma yaho gatoya ya 2015 hari indirimbo nakoranye na Dani nanone yitwa Urudashoboka ni indirimbo ivuga ku rukundo n'ubundi bw'umuntu akunda undi ariko ugasanga urukundo yamukunze ni urukundo rudashoboka aho ngaho nagaragazaga umusore wakunze umukobwa hanyuma akaza gusanga urukundo yari yamukunze rudashoboka kubera ko biri mu ngeri nyinshi hari igihe ushobora kubona hari abadamu ba kubera ko tugiye uko tumeze muri ino minsi hari abadamu badasaza ku buryo ushobora kuba ufite umudamu w'imyaka 26, 28 ariko kubera uko ameze kuba ushobora kwibeshya ko ashobora kuba ari inkumi ukamwahurira ahantu ugatangira ugateretanye mukaza gusanga afite ikiziriko basi naho ngaho rero ugasanga wakunze urukundo rudashoboka byose bikwiye aho ngaho niyo ndirimbo rero ubwo nakugaragariza ko uretse izi ndirimbo zivuga ku burere mboneragihugu ariko hari n'ibindi bihangano dukora mu buzima busanzwe uretse ko ngira ngo bidakunda kumenyekana kubera ko ibyinshi bitarasohoka kubera ko nk'iyi album ivuga ku ndirimbo z'ubukwe ikunze kugaragara hano nagiye kuririmba abaye ubukwe maze gusuramo indirimbo enye harimo mwari mwiza mwari warezwe neza hanyuma hakamo iyo ngiyo ugikundira n'uburanga izo zimaze kugera hanze kugeza ubu izindi ziracyari muri studio rona aracyari kuzitunganya ariko zose zizasohoka ziri kuri iyo album kenshi igihe twibwira twebwe yenda nitubona ibihangano mukora cyangwa se message mutanga mu bihangano byanyu umuntu akora style bitengera ngo na target cyangwa se n'ingu runaka ashobora gukora muri style Tuyisenge ikora umuziki kubera iyi cya mbere jye ntangira gukora umuziki muri 2003 kuko nibwo ninjiye mu muziki ubundi natangiye kariyeri yanjye nkora imivugo muri mu 2001-2002 hanyuma ariko mbere yaho nakoraga najyaga ndirimba ariko ndirimba muri korali nyuma yaho aho ntangiye kujya nkora ibihangano byanjye ntangira nkora imivugo nyuma yaho nyuma y'imivugo ntangira kujya mvangamo n'indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana hanyuma ahagana muri za 2005 nibwo hatangiye kujya habaho amarushanwa ku nsanganyamatsiko runaka babaga batanze hari ubutumwa bifuza kugeza ku baturage haba mu bijyanye no kwirinda ruswa mu bijyanye no kwirinda icyorezo cya sida cyane cyane ko icyo gihe cyavuzaga guhuha muri iyo minsi nibwo imiti igabanya ubukana yari itangiye kugera ku bantu benshi kuko mbere yazaga yari ihenze ariko ahagana muri iki gihe nibwo yari itangiye kugera ku bantu benshi yariho abafatanyabikorwa bafashaga leta kugira ngo imiti iboneke igere no ku baturage hanyuma rero hakaba ubukangurambaga bwo kugira ngo abantu bareke kwihisha batangire gufata iyo miti kuko hariho n'ikibazo gikomeye cyo guhaba akato abantu babanaga n'ubwandu bwa sida icyo gihe rero bagatinyura abantu batanga insanganyamatsiko kugira ngo abantu batinyuke bipimishe abamezi kumenya ko banduye batangire imiti hanyuma no gushishikariza abantu bakiri bazima kwirinda ndetse banagaragaza ko n'ubundi udakwiriye guha akato umuntu ufite ubwandu bwa gatera sida kuko ni umuntu wundi ushobora gukora akiteza imbere ashobora yanabyitwaramo neza akabaho imyaka myinshi naho rero natangiye kujya ninjira no muri izi ndirimbo no kwikorera indirimbo zitari zo kuramya no guhimbaza Imana noneho ntangira kwinjira mu ndirimbo zijyanye n'uburere mboneragihugu icyo gihe nabaga no mu itorero ry'akarere ka Kirehe abakundamuco hanyuma ari jye muhanzi ubakorera indirimbo bituma nza no kwinjira cyane mu kujya nkora ibihangano biri mu njyana ya gakondo ahagana muri 2006 nibwo nakoze irandirimbo yitwa Akimana Akimana ubwo nayikoze twari mu minsi yo kwizihiza umunsi mpuzamahanga w'umurimo wizihijwe ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa gatanu muri 2006 nyine nibwo irandirimbo nayikoze hanyuma indirimbo n'abantu barayikunda ikigeneye nkiri mu karere ka Kirehe hano muri Kigali nahazaga nkamara nk'ibyumweru 2-3 ariko nigarutse mu high school ubwo uko niko natangiye kwinjira mu gukora ibihangano cyane cyane ariko byibanda cyane ku burere mboneragihugu ariko nanone muri injyana ya gakondo ntangira kwintego ndavuga nti ndifuza kuba umuhanzi ukiri muto wateje imbere injyana gakondo
mpera icyo gihe nkora izo ndirimbo ziri mu njyana gakondo gusa. 2010 nibwo naje gukora iriya ndirimbo yatumye abantu benshi bamenya, ariko hagati ngo hari n'izindi ndirimbo nagiye nkora, hari indirimbo nakoze ijyanye no kwizihiza isabukuru imyaka 25 mu bana w'u Rwanda n'intara ya Rena n'Iparatina. Iyo ndirimbo yabaye ya mbere mu karere ka Kirehe, ya mbere mu ntara y'Iburasirazuba, hari muri 2007, hanyuma ibi ya gatatu ku rwego rw'igihugu. Bampa amafaranga 200,000 niyo bampembye icyo gihe. Icyo gihe narabikoraga ariko nkabifatanya n'umwuga wo kwiruka. Yego. Za guhera muri za 2004 kuzamura kugeza 2007 ubwo nibwo nabivuyemo. Hanyuma icyo gihe rero cyatumye umwuga wo kwiruka naje gusa n'uwuhagaritseho gato, ariko nkajya nkukora nka siporo ariko atari kuwukora kinyamwuga. Nuko icyo gihe twajyaga twiruka, akenshi nakundaga kwirukanka mu 300,000 cyangwa 1,100,000. Ubwo ibyo ni ibirometero ndi kukubwira. Noneho icyaje kubaho, warirukaga nk'uko nguko ku buryo ari igihe wabaga nk'uwa mbere ku rwego rw'igihugu, bakaguhemba 30,000. Bakaguhemba 30,000. Noneho naje kubigereranya rero n'umwuga wo kuririmba. Ndavuga ngo niba uririmba wirukanka ukaba uwa mbere cyangwa uwa kabiri ugatanga 30,000 ku rwego rw'igihugu, waba uwa gatatu mu kuririmba ugatanga 200,000, waba uwa gatatu ku rwego rw'igihugu, ibyo bintu kandi wanareba n'imbaraga utakazamo, ugasanga mu kwiruka utakazamo ingufu nyinshi, kubera ko buriya iriya stade Amahoro nayikoze ibirometero ntazi umubare. Kuko niyo twakundaga gukora twirukanka imbere, tuyizenguruka, wahagera bakabanditse inshuro maze kuzungurukamo kugeza ubwo bya birometero mugomba kwiruka muza kubirangiza. Aho rero niyo nahise mvuga nkimara gutwara icyo gihembo cya gatatu ku rwego rw'igihugu bakampa 200,000, niyo nahise mvuga ngo ubu kwiruka ndasa n'ugiye kubikora noneho muri siporo, ariko atari kubikora nk'ibintu bya mbeshaho, ngiye kwinjira mu buhanzi noneho aribwo nshyiramo imbaraga cyane. Nuko rero ninjiye mu bijyanye no kuririmba, ariko cyane cyane ku bijyanye n'ikibazo mwari mwambajije ku bijyanye n'ibihangano nkora. Nanone numvaga ngomba gutanga umusanzu wanjye, cyane cyane kuko numvaga ibyo tugomba gukora byose tugomba kubishingira ku mahoro, tukabishingira ko abantu bariho kandi bakaba bariho neza. Nsanga rero icyo ngomba gukora ni ugushishikariza abantu uburyo bakwiriye gukora kugira ngo biteze imbere. Kugira ngo niba ugiye no kuririmba umukobwa, umuririmbire umugaragariza urukundo umukunda kuko ufite uko umeze. Kuko akenshi biranagorana kujya kubwira umuntu ko umukunda utameze neza mu mufuka, ndetse hari n'igihe ntabwo ari benshi, ariko akenshi iyo ni nayo mpamvu bavuga ngo iyo ujya kuvuga ugira icyo uvugiraho. Ndavuga rero ngiye gushishikariza abantu uburyo bakwiriye gukora kugira ngo biteze imbere. Mpera kuri ya ndirimbo nyine akimuhana nari nsanzwe mfite, ndavuga ni mbere no kubagaragariza uburyo bakwiriye gufatanya n'igihugu mu bijyanye no guteza imbere imiyoborere myiza. Icyo gihe igihugu cyahabwaga ibikombe byinshi byinshi, cyane cyane mu bijyanye n'imiyoborere myiza, ndetse n'uburyo rwagiye rwiyubaka mu gihe gito rwari rumaze ruhagaritse Jenoside ndetse runibohoye. Ndavuga nta rero nongeye gushyira imbaraga cyane. Nuko rero naje kwinjiramo mfata icyemezo cyo kujya nkora ibihangano cyane cyane bivuga ku burere mboneragihugu. Uri umuyobozi w'ihuriro ry'abahanzi mu Rwanda ndakeka n'abanyamuziki. Yego. Hanyuma hari ikibazo kiri hanze kivuga ngo mesaje zanyu muri kino gihe zirafutamye cyane nk'ihuriro mu biganiro y'iki, niyo ufata umwanya ukabivugaho? Ngira ngo icyo navuga nubwo hari ibitagenda neza ariko dukwiye no kwishimira ibyagezweho. Babivuga neza ko umukobwa umwe agatukisha bose, ariko nanone ntabwo dukwiye kujya tureba uruhande rutagenda neza gusa, tuba dukwiye no gushima, kubera ko burya kudashima nabyo ni ubugwari. Rero abantu baba bakwiye no kugira umuco wo gushima, bakagaya ibitagenda neza ariko nanone ibyakozwe nabyo ntibabure kubishima. Biragaragara ko hari abahanzi bamwe na bamwe bakora ibihangano mu by'ukuri bitakirwa neza muri sosiyete bitewe n'ubutumwa baba bari gutanga cyangwa se uburyo iyo ndirimbo iba yanditse. Ibyo turabizi nk'urugaga rwa muzika, ndetse twagiye tunabiganiraho ku buryo n'icyo tuza kubikoraho mu minsi ya vuba. Ariko nanone tuzi ko hari n'abahanzi bakora ibihangano
bifasha abanyarwanda mu bijyanye n'ubutumwa bari gutanga atari abakora ibihangano ku burere mboneragihugu gusa ahubwo hari n'abakora indirimbo z'urukundo ariko urukundo rufasha abantu bakundana gukomeza kubana kandi bakabana neza ndetse n'izifasha abubatse ingo uburyo bagomba kubaka kandi bakubaka ingo zabo neza rero ni ubutumwa bwinshi abahanzi bagenda batanga mu buryo butandukanye kandi bwubaka umuryango nyarwanda ku buryo tudakwiriye kujya turebera cyane mu bitagenze neza gusa nibyo ko bakwiriye kunenga ibitagenda neza ariko abakwiye no gushima ibyakozwe n'abahanzi bakora ibihangano byiza kugira ngo nabyo bishimwe kugira ngo abantu batarebera abanyamuziki muri ya ndorerwamo yo kuvuga ngo ni abantu baririmbye bishego gusa kuko tubona ko muri iki gihe ariko abantu babibona ko abahanzi b'abanyarwanda b'abanyamuziki cyane cyane baririmba ibishego gusa ntibatekereza no kuri babandi baririmba izindi ndirimbo yego Tuyise ni irihe jambo muri Bible ni menshi irya mbere ni uko ukunda mugenzi we nk'uko wikunda yego ikibazo cya mbere nakubaje ni iki turitangira ikiganiro ikibazo cya mbere wambajije ikibazo kigira kiti ku itariki wambajije ngo nigeze kugira ijambo mvuga hanyuma umbaza n'impamvu narivuze ndayigusobanurira yego hari uburyo abantu hanze bafata umuntu w'umuhanzi ko hari ubuzima runaka ugomba kubamo butandukanye n'ubw'abandi bantu basanzwe ubukorera ibihano cyangwa se baba bakubona mu isura runaka Tuyisenge ashobora kugenda n'amaguru akabiremera akajya mu mujyi kenshi ku munsi hubwo kugira ngo ubyumve neza ni uko nigeze kukubwira ko mbere yo kuririmbana cyangwa se mu gihe cyo kuririmbana nanirukaga yego mbo ubu narahimutse nk'ituye Nyamirambo najyaga mva i Nyamirambo nka Gikanombe hano imbere y'ikigo cya gisirikare mu kajagari n'amaguru niruka hakata nkasubira i Nyamirambo cyangwa se naba numva umubiri bitagenze neza nkaba aribwo ntega akamoto nkasubira i Nyamirambo icyo ni kimwe mu bigaragaza ko njye nkora umwanya wo kugenda n'amaguru hanyuma uretse kugenda n'amaguru nk'uko ndi muri siporo njye mfata n'umwanya wo kugenda n'amaguru ndi kugira ngo ndebe aho igihugu kigeze no mu modoka wabikora cyangwa kuri moto ariko buryo ugenda n'amaguru hari byinshi ubona waba uri kuri moto udashobora kubona ibyo ngibyo ndabikora kenshi ku munsi n'ubu ngubu nza hano naje neze ariko mu gusubira hari urugendo runaka ndibuze gukora n'amaguru cyane rwose hanyuma abantu benshi dukunze kubonana mu mujyi ndi gutamporeza n'amaguru rwose abantu hari ababa batabyumva ariko yemba numva ntake buri muntu wese burya afite uburyo yubaka kariyeri ye ariko yemba numva kuba wagenda n'amaguru uri umuhanzi icyambere biragufasha mu gukora siporo cyane ko umwanya wacu ari muke rero mu gihe ubonye hari nk'ano wifuza kuba wajya kandi ukaba wagenda n'amaguru nta kintu bigutwaye uwo mwanya nawo wawukoresha kugira ngo ube wakora siporo ariko nanone bibe byanagufasha no gutekereza neza kubera ko buriya iyo uri kugenda n'amaguru narabibonye atari uburyo atari ikibazo cy'amikoro iyo uri kugenda n'amaguru ari ku bushake bwawe nabwo ari ukuntu bigufasha kuruhuka Tuyisenge yari yanywa inzoga oya kubera nabyirutse mu rugo batanywa inzoga nanjye ari uko hanyuma bituma nyine nanjye ngura ntanywa inzoga waramushatse ufite n'umwana umudamu niki wifuza umwana wawe yawe mbo kuba navuga ngo nifuza ko umwana wanjye azaba ikingiki byangora ahubwo ngiye numva nzamukorera ibishoboka byose kugira ngo ibyo azahitamo kuba bizamugendekere neza biturutse ku buryo nzamufasha kugira ngo abigereho ariko iyo ndebye uburyo aba yitwara kenshi buriya nkunze no kujya muri studio indirimbo yanjye yamaze kuyimenya ku buryo nyizanye nkayishyira mu byuma mu rugo mfite utwuma tutari twinshi ariko nanone dufasha umuhanzi kumva indirimbo ye ko ari nziza kuko burya mbere y'uko indirimbo isohoka iyo nkivana muri studio ngira ngo hari n'abo producer bamwe bankorera iyo baje mu rugo indirimbo bakayumvira mu byuma mfite bahita bumva ko iyo ndirimbo ikwiye gusohoka cyangwa ko dukwiye kuyisubiramo kuko mfite ibyuma bituma indirimbo ishobora uko uyumvise ubuze ko ariko izasohoka ku buryo rero iyo ndimo nashyizemo indirimbo zanjye nubwo mba nyikwiye muri studio ikiri draft cyangwa se ikiri demo nk'uko mu buhanzi tubyita cyangwa se ikiri mu mushinga umukobwa wanjye nyishyizemo atangira kuyiririmba
rero ku buryo mba mbona afite impano yo kuririmba na n'ubu hari indirimbo mfite zitarasohoka kandi nawe aba yifuza aba aririmba ku buryo na n'ubu abambwira ati dadi ndashaka ko tuzajyana muri studio ubu ngubu ku isabukuru ye namwemereye ko tuzajyana muri studio sinzi niba azansaba akazaririmba cyangwa niba yifuza kureba uko bigenda ariko ku isabukuru ye nzamujyanayo. Yeah.